yitwa nimba ari Farantina. Ntanarwo ari uzi amazina ye, mwabana gutaza amazina ye? Izina rye ntabwo nari ndizi. Mwabanaga nyine utaza amazina ye? Eh, izina rye katuzi cyane, ni umwisilamu cyane. Mumaranye amezi icyenda ari umugore n'umugabo utaza amazina? Rwose ntabwo nari ndi. Kuko na pe najyagayo, ariko nari mfite ahumba, ntabwo nararagayo. Ariko ntuza amazina ye? Izina rye ntabwo nkunze kumenya. Izi twatuze ni umwisilamu. Ni mu kagari ka Bweramvura, umurenge wa Jabana, na karere ka Gasabo. Bivugwa ko umugore uzwi ku mazina ya umusilamu yatewe inda n'uwitwa Nzabirora, akaza gukuramo iyo nda yari imaze kuba imvutse, umwana akamushyingura mu rugo iwe. Ko we yari asanzwe atwite, hanyuma noneho yaratewe inda n'umugabo utari uwe, kuko nawe n'ubusanzwe ntabwo asanzwe abana n'umugabo we, bari baratandukanye. Hanyuma noneho bamuteye inda, inda irakura nyine, igihe kigeze abantu babona nyine uwo munsi ntatwite, nyine atagitwite kandi nta n'uruhinja afite, nuko biba ngombwa ko abanyabuzima bakurikirana bafatanyije n'umugabo wamuteye inda, nuko basanga nyine umwana baramutabye, nyine bamutabye mu cyobo. Mwe nk'abaturage noneho n'iki mwavuga ku byakozwe n'uyu mugore? Uyu mugore akwiriye guhanwa nyine, agakuri akashyikirizwa ubutabera, ubutabera bukareba igihano kimukwiriye bakamuhana. Kuko urumva iyo ntabwo ni inkuru y'i, sinzi umuntu ukuntu umuntu yayivuga. Iyo ni inkuru ibabaje cyane rwose, kandi bidakwiriye umuntu w'umubyeyi kubyara umwana ukamwiyicira. Hari n'ababa baramubuze, baragumiwe, barashatse umwana baramubuze. Uwo mugore afite umwana umwe, we yari kuba ari uwa kabiri. Ejo bundi yabanaga n'umugabo wari waramwinjiye amutera inda, bigeze aho aramuta, ariko amutaye akajya amufasha kubera kunaniranwa by'urugo nyine. Noneho umugore aratwita, inda yari imaze gukura igaragarira abantu bose. Mu cyumweru cyashize rero nibwo uwo mugore asa nk'aho yayikuyemo, ariko ntibyamenyekana. Noneho umugabo we aza kubibona, ariko yari yabigiwe n'abantu. Abibonye abimenyesha ubuyobozi bumwegereye, biba ngombwa ko baza kumureba uwo mugore. Bageze mu rugo bamubaza niba nta mituweli agira, avuga ko ntayo. Baramubaza uratwite, aravuga ngo ndatwite. Bigeze aho baramubwira ati noneho ujya kwa muganga utuzanire icyangombwa cyo kwa muganga. Agiye kwa muganga sinzi uko byagenze, gusa yagarutse ababwira ko atwite. Baramureka asa nk'aho agiye muri gahunda ze. Cyakoze barakomeje bakomeza guperereza amakuru, bo bari bahasigaye bashakisha muri tuwareti, bashaka n'inyuma y'iyo tuwareti hari ikinogo cy'amatafari, niho basanze uwo mugore yaratabye uwo mwana. Ubwo rero byabaye ngombwa ko uwo mugore ava aho yari yagiye, ageze ku muhanda aho atuba acururiza baramufata. Yacuruzaga icyo ubundi? Yacuruzaga agataro, yacuruzaga imbuto, utuneke, udutunda, hariya karurumba. Umwe none nk'abaturage bibasigiye iki ibyo yakoze? Ni ibintu bidakwiriye nk'umubyeyi, kuko n'ubundi ni umubyeyi wari ufite umwana, ntabwo yakabaye akuyemo inda noneho ngo yifashe no kumuhamba. Akwiriye guhanwa, ni ibintu bidakwiriye. Mbese natwe byaducanze, byabaye ibintu bibi. Twese byatubabaje nyine, ubwo icyo bamukorera nyine ni ukumuhana nk'umuntu wakoze icyaha cy'ubwicanyi. Ariko nk'umuntu w'umubyeyi wari umaze igihe abyara yaraza agaciro k'umwana, ntabwo birari ugomba kubitekereza kubikora. Nyine ni ukumuhana, bakamuha igihano gikwiriye umuntu ukora icyaha nka kiriya. Twagiye kureba umugore wishe umwana, twaragiye dusanga yamutabye mu cyobo, abantu bakuye amatafari yamutabyemo ngo yagiye kwa muganga. Ubwo baramuzana nyine baramutaburura, bajya imodoka ya polisi iramujyana bajya kumushyingura. Kuri mwe noneho mwabyakiriye mute nk'abaturage batuye muri kano gace? Twe nyine byaduteje ikibazo nk'ababyeyi kubona umuntu afata umwana akamwicara yaramubyaye, wenda ari no gushaka n'ubuyobozi bukamufasha ariko ntiyice umwana. N'iriyo somo noneho mwahakuye? Isomo twakuye rwose, twabonye ko icyaha cyo kwica ari icyaha kibi cyane, ko nta muntu ugomba kwica umwana uko yaba ameze kose, ugomba kumureka.
kuba noneho umugabo we uvuga ko ari umugabo ataza amazina ye kuri mwe nk'abaturage wumva ko umuntu yakagombye kuba yabana n'undi ataza amazina mu gihe kizagameze igenda biteye ubwoba kuba utazi izina ry'umugore wanjye ibyo ni n'ikibazo mubifata gute noneho nk'ayo nk'umugore wabifata gute umugabo we atazi uko witwa ntarago bishoboka use waba utazi izina ry'umugore wawe koko kuba atabizi noneho mwebwe byakiriye gute kuba atabizi ibyo ni ikibazo ashobora kuba yakwita kuri mugenzi we babana amenye imyirondoro ye mbona rero umuntu yashakisha n'amakuru waba utazi izina rye wabaza n'abaturanyi cyangwa n'abo bakorana bakaba bagusa kandi babana oya ntabwo babanaga yajyaga nyirakongera akitahira ku ruhande rwe ari umugabo yatunguwe n'ibyakozwe n'uyu mugore akavuga ko yamufasha guko ashoboye kose nitwa Nzabirora Jean Bosco umugore naryamanye nawe pe ambwira ko atwite ariko n'ubuyobozi burabizi ko twabanaga mbese na karitsiye yose zirabizi umugore namufashaga mu buryo busanzwe nta kibazo icyo nabonaga nicyo namuherezaga noneho agahakanira abantu ko nanda afite kandi ayifite ubwo bigenze gutyo abaturage hari umuturage waje arambwira ati umuntu yakuyemo inda umugore mwari mumara igihe kingana gutya uwo mugore twatumaranye igihe amezi hafi icyenda uyu mwana yari imvutsi rwose aha ntiyamushinguye se ko yafashe abantu bakuye amatafari n'agataka yagiye agerekaho nta kindi kintu yigeze ashiraho n'agataka yashize bagiye birura gutya baterura umwana uzi kugira ngo wice umwana nk'uriya none se wakwica umwana nk'uriya utazi icyo azaba cyo uriya numvishije mbabaye cyane ariko we yananyihakanaga yanyihakanaga avuga ko inda atari iyanjye rwose yanyihakanaga ni njye wamwishinjirizaga ni n'abaturage bazi ko rwose nagufashaga mu buzima busanzwe ku bushobozi bwanjye bwawehakanaga kukubwira ko inda atari iyawe niyo yayikuramo nta kibazo yanyihakanaga pe n'ubuyobozi na polisi zari zihari yanyihakanaga n'ubuyobozi burasaba iki muri rusange ikintu nsaba ndumva rwose ari ikibazo kirenze cyane yarahemutse ku buryo burenze nyine ubasaba icyo nk'umuturage muri rusange n'iriya sohokwe n'ubuhe butumwa wagenera bagenzi bawe b'abagabo ndumva bamushyira mu ngororamucyo bakamugorora bakamuha amasomo akumva ndumva ariyo gahunda namuha amazina ye niyo bitagoranye yitwa gane yitwa nimba ari Farantina ntabwo ari uzi amazina ye mwabana izina rye ntabwo nari ndi izina mwabanaga nyine utazi amazina ye izina rikaba tuzi cyane ni mu isilamu cyane mumaranye amezi icyenda ari umugore n'umugabo utazi amazina rwose ntabwo nari kuko pe najyagayo ariko nari mfite ahumba ntabwo nararagayo ariko ntuzi amazina ye izina rye ntabwo nkunze kumenya izi iyo twatuzi ni mu isilamu ese hari umugore utazi amazina ye ntabwo nkubeshye ku murongo wa telefoni tuvugana n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Jabana Rwamucyo Ruwide Gonzaga avuga ko aya makuru bayamenye ku munsi w'ejo aboneraho kuba yasaba abaturage kugira umutima wa kimuntu ari nanone ayo makuru twayamenye ejo y'umudamu bita Kanyange Francine ngo yari amaze iminsi bizwi ko atwite ariko haciyeho iminsi ntibongera kubona inda batangira gukeka ko yaba yarakuyemo inda ejo rero nibwo nyuma yo kubona amakuru inzego z'umutekano zagiyeyo baramufata bamushyikiriza RIB bari kuri RIB hano sitasiyo ya Jabana biri gukurikiranwa na leta hari abavuga yuko tugerayo hari ahantu twakaga ari shitingi yari yaracukuye ariho yashyizemo uwo murambo w'uwo mwana nyine amakuru yose ni uko ameze ibigendanye n'aho yari yacukuye cyangwa se n'umurambo uwo murambo watwawe na polisi hari urwego rubishinzwe nirwo rwabikemuye umudamu we akaba ari gukurikiranwa na RIB ni ubuhe butumwa noneho muri rusange mwagenera abaturage mu by'ukuri birababaje ntabwo bikwiriye yuko umuntu yihekura ntabwo ari umuco wa kinyarwanda kuko bimufiteho ingaruka nawe ubu ngubu bari gukurikirana
kandi nibiramuka bimuhamye birumvikana zakurikiranwa n'amategeko. Icyo gihe rero mu byo dukwiye kugira umutima wa kimuntu kugira ngo tujye dukumira ibyaha nk'ibyo, nta nubwo tuba tuzi n'uwo muziranenge icyo azavamo, wasanga wenda yari kuzagira akamaro kakagira we ndetse n'igihugu. Ni mu gihe kuri uyu mugore akomeje kuba yakurikiranwa n'urwego rw'ubugenzacyaha ari bustasiyo ya Jabana.